Nibyo bise ubukeba ndengakamere. Ibi ni ubukeba, ibi ni iki? Byari akamaramaza muri Stade Amahoro, aho ikipe ya APR yari yakiriye ikipe ya Pyramide yo mu Misiri, bari gukina nyine UEFA CAF Champions League. Ewana, ni ukuvuga ngo ibi birenze ubukeba, sinzi ukuntu umuntu yabivuga. Tekereza kubona ikipe yasuye, kubona support nk'iriya iturutse ku bareyo. Ewana, ni spectacle, ibi ni ibyishimo by'abafana. Iyi ni match kabisa bavuga ko yerekanye indi shusho noneho y'ubukeba hagati y'ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Rayon Sport. Ubu ngubu umuntu nanone akibaza uti: "Se mwe kabyara mwe, derby y'ejo bundi izaba imeze ite? Izaba imeze ite ko hazaca uwambaye?" Mwe kabyara mwe, abahuriga bari bakamejeje muri Stade Amahoro, bari inyuma y'ikipe ya Pyramide bayifana, ariko umurindi ni wose, wagira ngo Pyramide yari yabishyuye. Byari spectacle, byari ibirori, byari ibintu bitangaje kabisa kubona abafana barenga nk'abariya bashyigikira ikipe yasuye kabisa umukeba. Ibyo nyine ni football, ni football, ariko byari birenze, byari birenze, aho kabisa wabonaga umureyo yari afite akanyamuneza, afite kabisa, afite ibyishimo by'uko nyine Pyramide yatsinda umukeba. Cyakoze iyo niyo football, iyi niyo football, nubwo wenda usanga akenshi bigenda bisigara ku mugabane wa Afurika, ariko iyo urebye ahandi ku yindi migabane usanga harimo nka fair play. Ariko ibi ngibi sinzi uko byagakwiye kubona ikipe yasuye ibona support nk'iriya, ugasanga ibaye support nyine ku ruhande rwa adversaire. Koko ikipe yasuye ugasanga ibyitwayemo neza kubera support y'abafana yabonye y'aho yagiye gusura nyine ikipe. Byari ibintu utavuga ko nyine byari byiza, ariko ku ruhande rumwe rw'abareyo bavuga ko ari ibintu byiza ndetse bishimishije, bavuga ko ari ibyishimo nyine bari bategereje n'ubundi, ko n'ubundi rwose umukeba APR atazabura kuba ari umukeba. Umuntu nanone akibaza uti: "Se kabyara mu bu derby ejo bundi hazaca uwambaye?" Ndabarahiye, APR nayo abafana bari gukubita agatoki ku kandi, tisha tisawa, ti n'ejo bundi, n'ejo bundi tukabonana, maze n'ubundi tukabacucuma nk'ibisanzwe, mwebwe twabagize umugore. N'abareyo nabo bakavuga ati: "Ibyo uzabibara ubibonye sha, burya si buno." Ugasanga rero ni ya magambo y'abafana atanga nyine n'ibyishimo muri rusange bya football, ugasanga ni ibintu nyine bishimishije iyo abantu barimo guhangana ukuntu ya birashimisha. Ariko nanone umuntu akagaruka kw'iki kintu, byari spectacle, byari ibintu birenze muri Stade Amahoro. Abafana bari bateruye stade, bari bateruye stade. Noneho Pyramide yaje kwishyura mu minota ya 80 igitego, mu gihe APR nyine yari ifite igitego 1-0. Ewana, abahuriga baragenda barazamuka baterura stade. Pyramide ibona motivation, ihita ibona uburyo nyine yagombora igitego, birangira ko kinakigomboye, birangira 1-1. Umuntu akibaza uti: "Se mwakabyaramwe, APR impamba y'igitego kimwe ibonye irahagije yo kujyana mu Misiri?" Tubibutsa ko umukino ubanza cyangwa se ushize bari bahuye, atari uyu nguyu warangiye ejo bundi, umukino nyine wari wabereye mu Misiri, byari byarangiye ari ibitego 6-1. Urumva ko nyine APR itari yahitwaye neza, yagiye barayinyagira, niko umuntu yavuga, kuko yatsinzwe ibitego 6-1. Umuntu nanone akibaza uti: "Se mwakabyara mwe, iyi yaba ari impamba ihagije APR yaba iserukanye mu gihugu cya Misiri kujya guhanga nayo nyine mu mukino wo kwishyura, ihangana n'ikipe ya Pyramide?" Reka byose tubihange amaso, ariko abafana ba APR bari gukubita agatoki ku kandi ti: "Ibi n'abareyo badukoreye hano kuri Stade Amahoro tuzabibishyura muri match y'ejo bundi." Nyine ni derby izahuza ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Rayon Sport, izaba ari match ya shampiyona. Reka umuntu ayitege arebe ikizavamo, ariko nyine birumvikana ko azaba ari match itangaje cyangwa se irimo spectacle, imwe irimo ishyaka, umuntu akurikije n'ibyabereye. Kuri Stade Amahoro nyine, ubwo uyu mukino nyine wahuzaga Piramide ndetse n'ikipe ya APR, abafana ba Rayon bakaza kwigaragaza badahishiriye amarangamutima yabo yuko bari ku ruhande rwa Piramide, bikaza nyine no gufasha Piramide mu kwitwara neza hano i Kigali, ari nayo mpamvu usanga nyine abafana ba APR bari kwirahira bavuga ko muri derby igiye kuzabahuza ejo bundi bagomba kunyagira ikipe ya Rayon Sport. Ese koko bizaba byo? Reka tubyitege byose, tubihange amaso. Gusa nyine ibi ngibi biba bikenewe muri football kugira ngo football nanone iryohe, igire wa mwihariko wayo wo kuryoha, ikaryohera abayireba, ikaryohera ingeri zose. N'ibi ngibi biba bikenewe ku ruhande rumwe, ariko nyine buriya umuntu wamungane aba agomba kugobekamo na ka fair play yuko ikipe nyine iri mu rugo. Nabyo bizagenda biza, reka umuntu ajya abihanga amaso. Gusa nyine nabyo ntabwo umuntu yabura kuvuga ko ari byiza, bigenda binatanga experience, bisigira abantu experience, ugasanga abantu barushijeho kwishima. Ndabashimiye rwose mwebwe mudahwema kutwereka ko muba muri kumwe natwe. Mbibutsa gukora subscribe, like, share, comment, hanyuma mugakomeza kubana natwe mu biganiro byacu bitaha. Ahangaha ni kuri Menya TV Show. Mukomeze mugubwe neza, mugire ibihe byiza, mugire Imana n'amafaranga, kandi rwose turi kumwe 100%. Mbibutsa ko ahangaha ari kuri Menya TV Show. Murakoze, murakagira Imana n'amafaranga. Ciao ciao, hasta la vista.